urumva mbere nyireba siniyumvishagamo ko nashaka umugabo utabona kuko narinze mba gutya ntarabona umuntu utabona yego urumva narahageze turaganira andemamo ikintu nyine cyo gukundana nawe sinigeze nitangoje ya cyantareba besi ni kensi wuzuye wamushushanyije utamubona ni ibintu bitangaje nanjye nubwo ansobanuriye nanubu ntakubeshye pe ntabwo ndabyumva icyambere namusaba ko yakongera kudufasha kugirango tubanze tubone se ntago tuzakira koko burundu ndagusuhuje kandi nkwifurije gukomeza kugira ibihe byiza cyane aho uri hose ubana na MIE Empire. Thank you so much. Nitwa Irene Murinda habinyita Kasha Makokero cyangwa se Mordecai umva. Uyu munsi nabyutse natembereye ahantu harya ubu ni muri Karuruma muri Jari. Murenge ni Jari. Akarere ni Gasabo ubwo. Yego. Kagari kari kagateko gateko niko hitwa ina yego bugarama muri bugarama bugarama bwo ni umudugudu byose ubobize ubundi ibintu babizwe n'abantu bakeye ubusanga umuntu ngo bazi nk'ahantu atuye wawe umwe ari kujyana bebirwa sanga kubaza umudugudu ubu ni sibo wasanga wo yize sibo sibo singe ya gatandatu turimo hano ra nkiya gatandatu yego niho natembereye nagiye gusura umuryango umuryango utangaje icyo ni kimwe ikindi kandi bakaba abanyabugeni ngira ngo mu mashusho mujye nabona muri kiganiro muraza kubonamo n'ibihajyanye n'ibihangano byabo ndaje mu kanya banyibwire numve n'ibitangaje kuri bo nababwiye haruguru ariko mbere yabyo banze kubabwira ko najyanye na Tom Transfers ndetse na Samsung 250 nganya nguko rero nyibwirira witwa ndi amazina yanjye ni ukunda Jean Dodie ako bakunda kunyita Jado Jado yego ni umudamu wawe yego ni umudamu wanjye ukitwa ngo iki wowe njye amazina yanjye ni Tuvuguzi Gashantari Vuguzi Gashantari yagorata niyo mpamvu iki kiganiro ushaka kutaza kuvuga mu cyane ibintu byo kuvuga uzi uyu munsi ushobora kubyihorera ukabyirengagizamo gake ndabireka twiganirire sibyo ntari yego ntari bi mpamvu natuye tumye nza hano umusa yego bambwiye bati hari umuryango w'abantu babiri babana kandi batabona yego ndavuga nti ntago ibyo bintu bibaho Eric aranjurira aranza na mpaka ahangijije yego nibyo koko ya nibyo nibyo ariko nago twavutse ariko tumeze twagiye duhura n'ibibazo bitandukanye tubivanye na mubwo bumuga bubivanye na mubwo bumuga yego reka wenda mpere ku mudamu yego byaje bite vuguze ibyawe nanjye ntabwo ari uko navutse nafashwe 2020 nafatiwe mu ruganda rwa hariya Nyamata niho nakoraga niho nafatiwe nyine wafatiwe mute mu ruganda ko aribyo numva ni ukuvuga ngo ibintu twakoreragamo nibyo byanyangirije mwakoragamo ibiki twakoreragamo inzoga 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 zimeze gute z'ubuhe bwoko hari izo bita mayoro ni ubwoko bwinshi ntabwo bw'amayoga none se nizo zakomeretse mu maso byagenze gute urumva nahumetse imyuka yabyo wakumetse niyo yanyangirije nyine yakwangirije kuva icyo gihe amaso arangirika ubwo nimba wibuka neza ni nka ryari nyine nafashwe kuri 17
z'ukwa mbere 2020 yego nicyo giye nafatiwe wari umukozi mu ruganda yego nuko ba nyine twari benshi cyane ariko muwo twakoranaga babiri barapfuye yego ngiyewe mbagurya ko ubagurya none ubwo wadukoreshaga yamaze kubimenya ko nanjye nahumye ariko urumva ko yaramaze kumva ko mu bakozi yakoreshaga apfuyemo babiri nangije niba yarabyibaje ko ati ibi bintu sinzi reka ndebe ukuntu mbigenza ahita atoroka yamvuje igihe gito nk'icyumweru abona biranze n'ubundi sindi kureba tugiye kumva twumva ngo yagiye nawe abibwiye uruganda rwitwaga ngo iki ntabwo ndwibuka ariko wagerageza kururanga kuko byanga byemera mbere yuko ugira uburwayi bw'amaso wangijwe n'iryo korwa ry'inzoga warabonaga waruzana wajyaga gukorera nino urumva twari turutoreye ariko ntabwo nitagaho kubaza ngo ese uruganda nkoreramo rwitwa ngo iki ese bibaho ibibaho icyambere ubukurikiranye kari amafaranga ga basi wari urutumwa arimo ruturiye ahagana he neza reba ko hariya utaragera kuri arete arete ye ya arete ye nyine ya nyamata gare ya nyamata yego umurenge sinzi niba wabo hazi umurenge ni uwa Narama akagari ni Kanzenze Kanzenze ni ukuvuga ngo kuva Kanzenze ugerayo ni iminota mike niba uhazi nashobora kukurangira ukahamenya niba kuva Kanzenze ugera kuri arete hari aho banyweshereza nyine kuri sitasiyo sitasiyo ebyiri yego hari iyo ugeraho bwa mbere ukarenga ku nganda za Trust ugera iyo ugeze kuri arete nyine muri centre hagati urabona ko ugera ahandi kunoze kariyeri urumva kariyeri ntabwo uhagera kugisigura hazi ahumva niyo wumva subwo urumva nakurangira ngo na gusa ni hafi ya Trust ni muri ako gace nyine ziranganda zikoresha byibuze se uwo muntu uwo mu boss nyiramayoga nyiruruganda yitwaga ngo iki nako yitwa ngo iki ni umuhinde ni ukuvuga ngo ibyamfasha ngiye ntago mbibuka ibyamfasha keretse mbajije bamusaza wanjye niwe ubibuka bose akaba nibuka uruganda babiri barapfuye wowe amaso nawe arapfuye bo bari baratoroka uruganda sibwo ruracyakora waba waramenye amakuru ko rwafunze urumva icyo gihe yaratorotse ajyana nibye yewe ntabwo rugikora rero ntabwo rugikora ni umuhinde ni ukuvuga ngo kugira ngo uzamenye izina ry'umuhinde babigoye twebwe twamufataga ko ari umuhinde nyine bose umuhinde ndabyumva mu ruganda wakoraga ibijyanye n'iki niwe wazengaga wapakiraga amacupa wakoraga misuku byari bimeze bite abakobwa babaga bafite ibyo bakora n'abahungu bakagira ibyo bakora twebwe twazwa aho bengeraga nyine bazivangiraga niho twabaga twegeretwe twarazifataga tugashyiraho ibyapa tukaba twazishyira mu makarito neza yego urumva zavagaho bengera zikaza zidusanga yego zigishyushye duhumeka iyo myuka nyine Yesu Kristo nk'ibyo twe twakoraga urumva habaga harimo abakora ibitandukanye yego ubwo ngubwo bibaye gutyo uragerageza kwivuza kwa muganga bakubwiye ko ubwo burwayi se butakira cyangwa yarakuvujegera hagati biranga byagenze gute urumva nabanje kwivuriza hariya nyine Nyamata yego ni kuri hopitali yandi Nyamata Nyamata baramvuje nyine nyama ubwo ni ivuriro rya Nyamata rya DP yego
narage ndivuza barabarankurikirana bancisha mu byuma bo bakabona mu maso harimo ibintu byiruka baje byaje kubananira ba ma transfer injyana ikanombe ikanombe nyine naragiye nkivuza mba kwa mukuru wanjye barankurikiranye bakancisha mu byuma buri gihe bakamarandevu igenza asubirirayo ariko hari utunini bamaga ku munsi nkwa ibinini umunani ejo umunani uko wa mbere hagira nkahindura ibyo binini hari icyo byari byaramfashije ijisho rimwe ryararebaga gake irindi ariko nta na gake yego ariko mukuru wanjye niba yaraje kubirambirwa kwati se ko mbona n'ubundi ntacyo biri gutanga ngo urebe neza ahita hankura batansezereye anjyana nyine kibagabaga kibagabaga nabwo banyitaho baramvuza baransuzuma barebye mu maso ikintu barambwiye ngo amahirwe ufite kimbone y'amaso n'inzima ngo ntabwo yapfuye bahita banyandikira transferi injyana ku Ruyenzi Ruyenzi rero barambwiye ati wa mwana wigenda wiyakire imitsi y'amaso yarangiritse ushobora kuzareba cyangwa kimwe n'urebe urumva bakimbwira gutyo nahise ncika intege urumva ko nta nari mfite umubyeyi umwe ubwo umubyeyi umwe namubuze n'ubundi 2020 ku itariki 19 yego insigara numwe ari we mama urumva ibyo byose yabimfashagamo nawe aza kugera habura ubushobozi arabireka ariko abirekeye yabumvishije nyine aho ku Ruyenzi bamaye kukunga ngo nini yakire nta kintu bizatanga na wacika intege arabireka ariko yakomeje kunyita akanjyana mu miti ya kinyarwanda akambeshya nyine bakandya ayo mafaranga y'ubusa ariko nawe yaje kugeraho arigendera ubwo imiti y'ikinyarwanda ni abapfumu ntabwo ari abapfumu niba abandi bavuga utuntu bw'ubwatsi bati koresha ibyatsi utuntu abana kwahirira umuravumba tuyuravura yego ubwo urumva nyine mama nawe yahise apfa mbuze nyine uwo bimfashamo ndarekera nditoreza yego nuko inkuru yawe yarangiye kugeza iyo utabona ubwo ndacyari ku mpamvu zatumye mugira ubu burwayi rimwe na rimwe buvamo n'ubumuga nawe urambwiye ngo ntabwo ari kwavutse wowe byagenze bite njye nari mfite akazi nkura nyine ibi bintu byahati cyane urumva nka sina na ruke mbashe kuruhuka cyane ubwo naje kurwara umutwe rero cyane nashidutse naguye muri koma urumva no kuruka n'umunaniro nkumva umutwe urandya banjyana kwa muganga ariko bakinjyana kwa muganga nari muzima nyine nta kibazo banera imiti itangwa muri koma urumva twari turi muri kirinike kugwa muri koma ukamarayo iminsi nk'itatu nkanguka nta kintu mbasha kubona na kimwe ariko urumva ndi kumwe n'umubyeyi uri kumubwana agureba ntago babyumvaga babonaga nkanuye gusa ngo reka tukujyane mu rugo ibisombe ngo uribuze kureba tugeze mu rugo mama ndamubwira ati hoya ntago ndi kureba ahubwo tusubire kwa mwana kumva n'umutwe ukindya cyane banjyana nyine ku centre de sante nono narayemo rimwe nono buru mbyuka nta na gake nuko njyewe nahumye gutyo abantu ngira ngo wenda babashe kumva uko buri wese aho yavanye uburwayi bwo kutabona ariko se mwaje guhura mute kugira ngo mukundane mugere naho mushinga umuryango byaje bite bro urumva twa urarwaye kwiyakira biba bigoye ubanza nyine gushaka uburyo wakwiyakira ntago nabasha kuva hano ngo ngere hariya ku muryango haciyemo igihe
hazo umuntu mu rugo arabanyina aranyikundira ni ushanya bino bintu n'ese ubo azajya goma mu rugo ntaga zabasha kwifurira nakenda ko ari ahantu nzi hari ikigo nyine cy'abatabona ntago yajya yo akamenya no kugendisha iryango ni akiga ko nta amafaranga bishyuza mama arabimbwira ariko hari namaze kwiyakira mbasha kwicara nkagerageza no gukora ntabwo ya ntago nshaka kujya ahubwo nshaka gukomeza nkakoze imana yanjye gake gake ngo yajya uzamenyerayo n'ibindi unahure n'abandi ni hariya i Masaka aza kunjyanayo aramerekeza ariko njyana n'ibintu byanjye abari mana bose uriya muntu utabona ufite biriya bitaburo noneho batuzaniye umusazi ako nari nariyakira neza navuga mageze numva handi bantu bariruka batareba nana nkavuga si ibintu bibaho uri ari kugenda atabona kuriya ati wapi urumvuguye n'abandi utangira kumenyana nabo ariko nimugurangiye kuri toilette muranoyo ntari kuvayo ngo bite nyine urumva muhita musuhuzanya mwese ntago mamubona ni ukuvugana ako numva ijwi ako sinabyitaho muri icyo kigo rero niho twahuriye yego niho twahuriye muri classe mukibwirana kumva story numva story kweli arahumye aciyemo icyumweru abuze umubyeyi aciyemo ikindi abuze umubyeyi umuntu uzamwitaho kuko n'indi famiye ntabwo zakwitaho nk'uko umubyeyi wawe yakwitaho nyine bikankura ahantu nkumva nyine uyu muntu se usubu twabana abitekereza ariko se nkomeze kubishyiramo cyane se nzabibwira mu rugo gute tugenda tuganira twibwirana aho umurongo wahuye avuga ngomba kubana nawe birangira mu mutwe uvuze njyewe kama mbaya ngomba kubana nawe turabizi no mu mimerere yenda y'imico yacu no mu mikurire yacu cyane cyane nk'abakobwa abavuga ati ari n'abavuga ngo diplome ni umugabo sibyo yego bitewe n'icyizere abana b'abakobwa mu Rwanda bashize mu bagabo ku buryo umukobwa ugera havuga ngo ngiye nzabana n'umugabo wanjye kandi atabona igitekerezo gisa n'ikigoranye kuri we uvuze byagezeye kugira ngo uvuge uti ngiye nubwo atabona azambera umugabo kandi tuzi ko bavuga bati ndashaka umugabo uzanyitaho uzakora ibi byose kabone naho njye naba nakora mu byo tumenyereye wowe kugira ngo uvuge uti umugabo wanjye nubwo atabona tuzabana byakuje mu gute urumva mbere nyireba siniyumvishagamo ko nashaka umugabo utabona kuko narinze mba gutya ntarabona umuntu utabona yego urumva narahageze turaganira andi mama ikintu nyine cyo gukundana nawe sinigeze nitangose yacyantareba oya icyo gihe natekereje nase ko ntareba amaherezo yanjye n'ayahe yego ubwo rero ni ukuvuga ngo n'imana nagize ntabwo nitaye ngo ese ubu ninshaka umuntu utareba azamfasha iki cyangwa azamarira iki njye gusa ibiganiro twagiranye nibyo byatumye dukundana nitaye ngo nuko atareba kuko ntabwo nari kujya kumugaya ngo ntareba kandi nanjye ntareba yego abantu bati ku rundi ruhande ahubwo kubera kumva gutareba wari ukwiye gushaka ureba kugira ngo azakurande ate nyine ubwo nakubwiye ngo nyira numvaga nzashaka umuntu ureba yego ariko aho mumiye nanjye nahise nishyiramo ikintu cy'uko nashaka umuntu utabona tugahuza bwa burwayi na bya bibazo ariko ibyo nabyishyizemo ari uko ngeze mu kigo ari uko tugeranye icyo kiganiro naho ubundi nkimara kuba gutya hagiyemo kwiheba numva ndihebye birarangiye numva gushaka kwanjye wapi
ariko byaje gake gake byaje gake gake wenda bari kudukurikira sinzi niba bari kumva amajwi yimbwira mu baturanye bihangane nyine ego bayumva ngo bagutanga excuse kugira ngo batabaze bati cyane iki kiri kuvuga nimbwira mu baturanye ahubwo se umugabo ahava akagera iyo tucyumva ijambo umugabo twumva inshingano twumva responsibility ntubona nawe ntabona ninduranda tundi muranda tanamutese bwo bigenda bite urumva ninge mugabo ninge mugabo amba ngomba nyine kumenya se mugore wanje ahagaze neza nago bari mu mutazi ngewe ninge ubumuranda se kuko abamfashe nange nkoresha inkoni nago twakoresha inkoni twese abisaba rero ngewe ni constantre nyine hitengira umutima wanje nuwe byose mbihuze kandi nawe agende anyumva anyumviriza aho mubwiye ahagarara arahagarara twagenda tukagenda so nakunze umugore wanje kubera ko afite kutwumva cyane gutekereza cyane kudahubuka kuko muri bya biganiro nagiye mbonamo ibintu byinshi bitanca intege ngo nuko atabona ese azamfurira azanekera nagiye mbibona kuko mu kigo bakwigisha koza ibyombo bakwigisha gufura bakwigisha gusasa nigeze no kumuha ipantaro umufuka wacitse ariko yawungaruye ya budozi ndavuga umuntu utekereje no kukundodera umwenda tuzabaho neza tuzabaho tuzabifatanya numva nyine ko ari umugore kandi ufite nyine intumbero nanjye ndi gushaka ntabwo ndi gushaka umugore ngo nuko areba ariko udafite isuku utazi kwiyitaho ngo yoge gushaka umugore ariko se arareba arareba ariko ntazi kuganiriza abashyitsi banjye niba zarabura n'icyo ababwira kandi arabareba umugore se ureba ariko utazi kujera amafaranga yabonye we amaze iki kandi arareba nsanga rero ntagabona ariko yujuje kuba afite akora isuku neza yujuje kuba azi kuganiriza abashyitsi banjye ibindi byose ntago bizamunanira aje ayo mafaranga kanga gabanya kabaguri bya make ntago tuzi ngo ejo bimeze gute urumva ngo niwe umugore wanjye niwe wuyu uri kubona twicaranye yego niwe wuyu ndi kubona mwicaranye wakunze values nyinshi cyangwa se ndangagaciro nyinshi afite muri we n'undi warukeneye mu mugore ndabyumva ariko se nanone mujya kubana turabiza ababyeyi n'imiryango bagira igishyika bakanahangayika cyane iyo bakeka ko umwana wabo ahantu agiye hadatekanye kubabwira ko ugiye gushaka umugore kandi nawe utabona byari bimeze bite bro ntabwo byari byoroshye ntabwo umubyeyi atabyumva ese ntabwo abona ashatse undi utabona ese bazabaho gute ese intozi zibateye mu nzu babimenya gute nyine ahita atekereza ibintu byinshi akagira impungenge ariko nimusobanurira ibyo byose navuze haruguru ko nyine umugore utafite isuku utagize iki ariko wabyujuje yarabyumvisha aravuga ati ariko mbibwira imiryango nayo numve ukuntu babyakira ntabwo babyumvaga ntabwo babyumvaga ariko nabaga icyizere ko tuzabona neza nkomeye nawe afite ubwenge ariko mama nyine akagira ikibazo akava abana bazabaho gute koko kuko njye mfite umubyeyi mama wanjye ndavuga ma tubizakunda we nshyigikira gusa abandi nibabona undi inyuma bazabyemera nabo cyane ko umuryango wa Chantal wo wahise ubyumva wahise ubyumva uravuga ati nimba mwikundaniye se ari ikibazo tuzabashyigikira kandi Imana ibahuje ikabahuriza mu kigo mutaziranye baze mu Bugesera nanjye ndi i Kigali ntabwo twari kuzahura iyo tutaza guhura n'ubu bumuga ntabwo twari kuzahura ubwo rero ni Imana yatumye duhura yego mugani wawundi ngo Imana ikora ibyishatse
Icyo nari kumubaza nyango wakimusubirije uti we ku muryango we rwose bahise bavuga bati ko bikundaniye nta kibazo nibagende bibanire tuzabashyigikira byarabaye se koko ya byarabaye barabashyigikiye baradushyigikiye ndakeye kuri bubereke n'amafoto y'ubukwe arahari ndabizi bari bugende babibona byarabaye kandi neza cyane mwakoze n'ubukwe yego ndayifite nawe ndabizi arayifite bwiza cyane imana yarabikoze mukora ubukwe yego nyuma y'ubukwe mumanye kingana gute ubu twakoze ubukwe 2021 mu kwa munani 26 mu murenge 28 mu rusengero kuri New Life Kicukiro bisaba cyane kuko burabaye ibintu bigenze neza niba nari bireba neza ndabona umubyeyi yari umudepite yego ubundi nkameza ngahe meza 7 bivuze ko ari hafi n'umuntu urasatira kwibaruka ubyara umwana wa mbere ubwo umwana wa mbere ariko mbere yuko tujya kuri ibyo bindi ngenda abona nashushanya bro umuntu utabona arushanya ifoto y'umuntu ate kandi atamubonye ibyo ko binabyo numva ari mama yobere nuko bango ndi kubona King James hano ndabona indi foto iri umuzungu meze nk'umwakiteri wa filme nkabona iriho ari ni Gahongayire nkabona indi iriho Kensi imfura y'iwacu iyo warayikubise koko kabanze mbirebe neza hari niyo ufite aho ngaho mu ntoki ntazi wayihindukije ntabwo ndi kubona umuntu uriho iyi foto rero kamaze mpere kuri iyi ngiyi iriho Kensi neza niwe fotokopi kandi warayishushanyije kandi ntubona uba umenye gute Kensi ko asa uko turi kubona uko nange kuvuga ngo asagurutse kandi nebwa ko utabona wamenye gute ko Kensi asagurutse turi kumubona ya iyo ufashe irangi ry'umutuku n'iry'umuhondo ntago bihumura kimwe ariko n'umukara n'ubururu ntago bihumura kimwe kandi tunzi ko nyireba ndi muzima nzi ko isura y'umuntu w'inzo bigizwe n'umuhondo n'umutuku n'umweru sasa iyo ndi kuvanga ayo marangi ndabikubwira ndakubwira iyi foto uri kuyireba ati yego nshaka kuvanga iri rangi rimeze gutya ndakubwira ngiye kubikora uzajya umbwira nimba nakongera makeru cyangwa agakara cyangwa agatuku ati ko mba nzi amarangi ngiye gukoresha kugira ngo nshake isura y'umuntu ndatangira ntabwo nabikora ndi njyenyine pire nkakoroga amarangi nkakubaza ngafata urupapuro nkasigaho iri rangi rureba rihura n'iyi foto ngo hoya ndi kubona habura makeru mara umusaza nyine ujye ubimfashamo akambwira ongeramo umweru awongeramo paka yasura nyimenye urumva byonyine kujya gushushanya ndabanza nkakora iryo rangi nkabanza gushushanya na kereyo ni biragoye cyane kugira ngo njye kurangiza ino foto bica nyine mu nzira nyinshi nyine ndi kubyumva kuba bica mu nzira nyinshi ibyo birumvikana ariko apare ko uvuga ngo wamenye ko ari inzobe ugiye gukora umuntu w'inzobe flame y'isura ye kugira ngo azaze asa nawe nyine umuntu utamubonye cyangwa ushushanya ibitekerezo wari wabonye mbere y'uko wendo ugira ubwo bumuga oya nawe nk'ubu nyine kakanya nabikora ariko njyewe nshushanya nijoro abantu baba bacecetse baryamye ntabirusa kundi kumva ariko nkazimya amatara yose akoresha central vision ku jisho rimwe ryanjye mfiteho central vision ubwo ngenda nkora paritape ariko nkoresheje itoroshi ariko iri ni zero ariko iri rirebaho central vision n'akantu gato ariko uko ngenda nimura ikintu niko ngendamo n'agace nkateranya twa tuntu tukavamo Kensi wuzuye se nabigusobanura gute ni imbaraga nyine binsaba cyane ndigoma kuryama ahubwo nkakoresha nyine iyo central vision cyane ariko kugenda ntago nagenda ntago nabona umuntu kuko ahita mbibona oya
ariko imana yamaye kintu abantu batakumva nyine yego ndi kubona Kensano rwose niwe ni imfura y'iwacu yuzuye Kensi mandura kamera ushyireho kubifuta Kensi neza ugaragaze face ni Kensi wuzuye wamushushanyije utamubona ni ibintu bitangaje nanjye nubwo ansobanuriye na nubu ntakubeshye pe ntabwo ndabyumva wenda babyumvisha abandi batubwire muri commentaire ariko nanjye ubwanjye sindabyumva ariko umuntu ashobora kugwikira kati nshushanye nk'ubu nkaza ngiye nk'ubwa ntinshushanye cyangwa kuri izi foto yanjye ni uzanshushanye kandi utari buyibone iyo foto nzi neza ko utabona biragucatse ya nakubwiye ko nyine ni imana ni impano no kwigomwa no kutaryama nabwira n'urubyiruko ni nashyira ubwenge bwe bwose n'imbaraga ze zose n'ibitekerezo bye byose ku kintu agiye gukora azagikora neza nashyiramo imbaraga mu bintu ari gukora naryame nacika intege azabikora bro uzi ko nababona gushushanya gutya bitabibi bigoye nababona gushushanya bikaza bimeze gutya nibakiye mubazi gushushanya kandi yego ariko nawe urimo uratuvanga ukavuga ngo nashyiramo imbaraga se zidakora ibintu bidashoboka birashoboka rero kuko uri kubibona kubibona birashoboka rwose ubu se iyi portrait ubuyishyize hano ibizakumarira iki yego buriya gukora ikintu ushaka amafaranga ntabwo uyabona ariko nukora ikintu ushaka izina cyangwa se ushaka ko ugaragaza ibintu byawe byiza uzabaho neza so iyi foto ni nk'impano ngiye nashaka kuyimuha kandi nzahura nawe kubera ko mfite ikintu cyiza yego niyo mpamvu rero nayikoze nitaye ngo yamaye akazi yamaye avance oya ahubwo nidura nawe azabona ko hari amarangi yagiyeho hari ishati muhaye gift ye hari umutwe w'umushushanyije hari isaha hari ikadere hari igitambaro hari umwanya wanjye ndakeka ko ntago yayibona ngo agende gutyo yego mba nzi ko nyine nditeganyirije imbere nzi ko hari ikintu cyiza Kensi imfura y'iwacu rwose wa mugabo we iyi foto ntutanarebe ikiganiro abo abandi bakikwereka nanjye ndakohereza link iki kiganiro kirebe rwose nubona bikunze uzagozeza abanyamakuru ba TV One bazi basure hano bari n'amafaranga bazi iyi foto bayishyure uyimanike muri TV One cyangwa se mu rugo iwawe ibi bintu biba ari ngombwa cyane ndi kubona na King James eri ntenezira King James hano na Ruhumuriza waramushushanyije n'inyinyi uyishyiramo we noneho inyinya wamenye gute ko nkije muse ko kagira inyinya ibintu ni ibikina ino foto iyo nyizi nyireba mbere utara ino foto ni gyara ari muri gumaguma nimba uyibuka yanayitekereje ndibuka kwa yagiye muri gumaguma yari yanatsinze yari yanishimye icyo gihe rero ndavuga ino foto izajya mwibutsa ahantu yavuye areka nyikore iyo wayikuye mu bwonko yo rwose ubwonko bwawe bwe mpirima waratekereje ngo ibintu nabonye ntaragira buno burwayi reka mbishyire ku rupapuro mbishushanye yego hari indi foto rero ikarika banze mva kuri King James nyirango King James abana be bamuberetse ubwo butumwa na High Kennis na King James buramureba byanga byemera aba bombi rwose turabazi n'abantu n'abakire n'ibarwemezamirimo n'abashoramari kabisa bagerageze nibabona kino kiganiro twizeye ko bazaza gutwara amafoto yabo do King James ngo mwamubonye nakugira Imana Ruhumuriza umkontakte rwose umvugishe nawe byaba byiza kuko ndanamuzeho n'inshuti yanjye agira umutima wo gufasha buriya no gusapotinga impano zitandukanye afite n'urubuga rwitwaza na talent afite urwaragwa ngira ngo yanubakiye kugira ngo azamure impano zitandukanye
nubwo yibanda ku muziki na filime ariko n'ubushushanye byanga byemera ntago yabushyira ku ruhande kimwe na KNC ikintu kitwa impano n'ikintu aba bagabo bumva cyane ritse bifuza no gutera inkunga yikureho zana na Gahongayire wo muri ndi neza tumwereke ibyo bamukoreye hano uzani bose ndashaka ko bagenda babonye ibyabaye Gahongayire ariko ndabona tere wowenyine ni babiri ariho n'undi muntu ifoto ni ari ne Gahongayire sinzi nimba utayize nabiri nabi namasura abiri atandukanye so nashaka kwerekana ari isura ya mbere hari ne naho ubu nguba ukuntu ameze ndavuga mukoza amasura abiri ari imwe yaje mwibutsa kimwe n'indi kamwibutsa ikindi yani ati ni igitekerezo nyine mba ngize ntabwo ndayirangiza ndacyari kwiye ntabwo urayirangiza yego reka tugerageze tuyerekane ndanamukunda ariko no muhanzi Aline Gahongayire na madame ajya mwumva numvaga ko duhuye ndanga mugezaho ni imano namuteguriye byaba ari byiza nakwishima yego adamu wawe ngo akunda Aline Gahongayire nibyo ndamukunda cyane hari akarimbo kuziburiya ni twinshi urugero nk'akitwa ngo iki ubuze ntekereza narindimo ntabwo zatuma rwose njye nziba watekerezaga ibiki ni ibintu byinshi vugisha ukuri watekerezaga wabyaye yego ndigo umwana kabere vugisha ukuri reka yewe ababyeyi kuko bagira ibyabo turi muri interview watekerezaga wibyariye urabishaka cyane ariko niyo mpamvu cyane yowe urumushaka kubyara cyane ariko mbere yuko mubaza ibyo kubyara baza nyibwirira ngaho ugera ugarura ubwonko nta ndirimbo kabwo yo kwibuka Laline hari yitwa ndanyuzwe urayizi ndayumva kandi umutima wanjye mfite indirimbo fasha umugabo wawe twumve kandi numva yabikoze ufashe nyine ese rimwavuze ko muzafatanya mu bintu byose ndumva umwuka washize ni gake eh washaka kujya kwibyarira disi ubuse koko ese ntubumva ko bizakugora nuramuka ufite uruhinja kandi utari kurubona utari burwiteho bikwiye nk'umubyeyi uri kubona umwana w'ikibazo agize ibintu nk'ibyo oya ntabwo bizangora cyane nzagerageza kandi Imana izabimfasha Imana imfasha kujya aho nazi ariko nkabona ngezeyo n'ibindi izabikora ok urajye kutubwira ngo iri foto iyi ngiyi ikureho iyo ngiyi ufite mu ntoki noneho sasa niyo urajye kutubwiraho ino foto rero niyo foto y'agaciro njye numva mu mutima wanjye mfite niyo agaciro niwo mutungo wa mbere mfite iyo ngiyo ufite mu ntoki yego kubera ko uyu mugabo uyu mupapa uyu musaza namubwaho ibintu byinshi ariko yamaye kwiyakira imbaraga arambwiye ati kora n'ugutwa uzasigara niyo mpamvu rero ni agaciro cyane ndamukunda rero nifuza ko nazanahura nawe nkamugezaho ino foto kandi nizera ko nzamubona His Excellence Paul Kagame yego yaguhaye ubuzima gute yaguhaye iki ku buryo uvuga ngo ngiye uyu mugabo yangiriye neza kandi mutaziranye ntago yamaye ibintu byo mu ntoki cyangwa amafaranga ariko yamaye amagambo iyo uvuga akatubwira dukura amaboko mu mufuka duharuriye inzira yaratuvanye tuba twarapfuye ariko yaratugaruye atwubakira igihugu agishyira mu mahoro atuma nyine duhuza ataba ubumwe n'ubwiyunge ujya usangira n'uyu kandi barakwiciye ababyeyi urumva rero ni umuntu nyine waduhaye imbaraga duciriye inzira niyo mpamvu rero nanjye mukunda na namukoreye notabu iyaba atari we
ugenda tubwira ngo mufunguke mu mutwe mufunguke mu mutwe ntago tuba tugeze ahanga ntago igihugu kiba gifite amahoro yego none se Jado nawe igihari nuko utagize utamubona ubu ngubu ni ifoto wari ufite mu mutwe nabwo ino foto niyo yiyamamaza ajo bundi giye yamamazaga niyo yakoresheje nayo nari nyifite mu mutwe ko nari nyiri muzima ara namwamamaje ndi nkorana na Haji Inyanza majepfo twaramwamamaje twarabyinaga abumva yigeze kunca mu maso nyine gutya ariko ifoto nayo nari nyifite mu mutwe uburyo wagiye ukeshwanya gutya ku buryo umuntu yakahita abona uwari we nyine yego yambaye rinete yasetse n'agashati k'umweru n'agakaruvati k'umukara iri mu mutwe nyine urayifite mu mutwe yego ku buryo ugira mu mutwe ukagira n'amasoso bro yego igitangaje reba ubwanwa bwe mu rwanya arimo mu bwanwa ndi kubonamo ni imvi yego wa mugabo we ngewe byanyobeye pe sinkubeshye ndi kubona na mona His Excellency Paul Kagame icyo nemera ni uko uburyo ibintu dukora hafi ya byose bimugeraho umura rwose nawe bishobotse abonye kino kiganiro cyangwa se babashe kuba bamwigire babashe kukibona ubwo butumwa babumugezaho yego aramutse se nkuba ari kukureba niki wamubwira imbere na mbere namushimira mushimira hano yatuvanye naho uba tugejeje hano heza namushimira cyane nabwira Imana igihe mu umugisha niryo jambo namubwira pe personally wamushimira nta kindi n'abandi basanzwe bamushimira ndetse ni n'umubare mwinshi umushimira kuko yakoze ibintu nyine bihambaye ariko se ku giti cyawe uramutse aramutse ari kukureba nk'ubu ni igiki wamwisabira icya mbere namusaba ko yakongera kudufasha kugira ngo tubanze tubone se ntago tuzakira koko burundu niyo tukagenda na madamu hanze cyangwa se mu Rwanda nimba ari ahandi bumva ukadusubiramo tukivuza twongeye tugatangira azero icyo kintu nicyo cya mbere namusaba ikindi namusaba no kunshyigikira akantera inkunga nkabasha kubona ahantu nura n'umugore wanjye tudakodesha batadusohora mu nzu twaba dutekanye umwana wacu avutse batazaza kudusohora icyo kintu nacyo nahita nyimusaba wahita ukimusaba no kunera inkunga nyine nkabona ibikoresho byanjye nkakora cyane kuko mfite imbaraga n'umuhate wo gukora kugira ngo nzagire ibyo nigezaho ese wa mugani ntubona madamu ntabona urugo mu rutunze gute kuko byanga byemera kugira ngo utunge urugo mu mujyi wa Kigali en plus muri mu bukode mukeneye kurya no kwishyura inzu n'ibindi bitandukanye birimo no kwizigamira byanga byemera harimo ko umuntu agomba gukora ndetse bitoroshye kuko turi mu mujyi ukenera ko twishyura byinshi bigenda bite bro ntabwo babyoroshye ntabwo babyoroshye kuko ubu nta support nimwe dufite gusa umurenge wenda uratuzi ariko na ngoboka na kintu na kimwe turabona badufasha nka leta binsaba nyine gukora cyane nimba umuntu amaye akaza akambwira ati cyumweru bibiri nshya kubona ifoto ubwo nyine ndigo mwakuya ngo mbashe kubona ibitunga umuryango wanjye no kwishyura inzu nta kindi kidutunze nibi nibi nkora nta kindi pe aha wenda na famiye mama ntago yazana agasanga two nta makara dufite ntago yagenda aragerageza nyine adufashe tubona ayo makara tubeho mu by'ukuri nyine stoke ibihenze inzu kwambara ni byinshi ayo matike yo kwideplasa ngo ugiye kwa muganga uramutse urwaye ni inshingano nyine nyinshi ariko none umugore agiye kubyara urumva ko ha inshingano zigiye kuba nyinshi yego ariko ndi umugabo ngomba guharanira nyine ko ngomba gutunga umugore na Imana yamaye Imana iranakuyobora buriya ikagufasha ikakwagura mu bitekerezo
Nshimi imana njyewe bro murashimi imana cyane kabisa yego sha ntabwo byoroshye kurundi ruhande ariko bikaba binatangaje kambaze madamu wawe umukunzi wawe ntabwo ubona ibyo byo ntabwo bikiri inkuru twabibonye ariko se kubita ku rugo gute ya masuku kwa guteka kwa gukora ibintu byose kandi ukabikora utabona ubigenza ute tereje uruga tunemba wabibasha yego iyo na muntu ufite ugufasha buri kimwe cyose urakikorera yego ariko nanone n'ubu mbonye umuntu umfasha bimwe narinzi ntabwo naba nyibikoze yanyica mu mutwe bya bindi nakoraga nkabireka nge nkora imirimo yo mu rugo yose ndayikora ari uguteka ari ugukoropa ari ugukubura ari ugufura ibintu byose ndabikora uko nyine hari amasaka twigaga twahavuye tumenye byinshi ariko narajyayo ntabyo narinzi nahavuye nzi kwifurira nzi guteka nzi no guhinga ibyo byose ndabizi ikintu nyine nashobora guca ikintu nashobora no gucana imbabura ariko arabimfasha nanone ibyo nashoboye akabimfasha niyo mirimo nkora ubwo ntagiye ujya wibirangira wikase cyangwa se witwitse bitewe n'uko utabona urumva nyine nyicanira nashya ariko kubera ko ayimfatishiriza ibindi byose ndabikora nta kibazo kwikata nyine ntibyabura n'ureba arikata yego ibyo umuntu ukora ureba nibyo nkora kwikata ndikata gushya ndashya kandi nawe arashya ibyo byose rero ndabishobora kandi ntareba ubuzima butangaje ndetse cyane n'abaturiye bagira ngo bamaze kumva inkuru zanyu barumva ko bitangaje cyane ariko biri kuba biraba nyine niyo mpamvu ari inkuru kandi ndi umunyamakuru niyo mpamvu nanjye naje kugira ngo tubiganire n'abantu bacu babikurikira yewe nkunda ko njyewe wenda sinzi igihe bizashira ariko nkunda ko dukora umurimo ufite icyo umariye abo tuwukorera ni nayo mpamvu hari ibyo wavuze ndetse personally hari n'ibyo bisabiye His Excellence Paul Kagame bitewe n'urukundo mukunda n'ifoto wanamushushanyije n'amavanye nayo namukubajijeho ariko n'abatureba harimo n'abaguha akazi koko nk'uko bivuze nanifuza ko biyongera kugira ngo ubone byinshi utungisha umuryango yewe n'umwana ugiye kuza yewe ariko nongeraho nti hari n'abandi bafite support baguha yagufasha nabo rwose byaba ari byiza biramutse se bihari hari nka nimero ya telefone ufite nabo numvise naturangira yego kuriya umugabo nawe menya ubona ndabona ajya uvuga ngo muhite mukatanga iburyo ntabwo ari we ariko kuva hano kugera Karoma rwose nakuyobora ndahazi hose urahazi waramenye ute se ko mwaje no kwaba utabona urabyumva iyo ugenda wumviriza uba ugomba kumenya utukuyobora utumenyetso mu mutwe nyine kuva hano ukajya Kimisagara ukamenya undi buce ku madodani nigera kuri ya dodani iranyobora ni ibintu nyine ushyira mu mutwe ukabyishyiramo wajya kugenda ukareka kurangara ntabwo wamamagara ndi kugenda ngo uhite nkwitaba nkomeze ngende nk'umuntu muzima nabanza ngahagarara nkakwitaba rero urabimenyera iyo umaze kuyakira uramenyera byose mubwira ko ari kavukira rero ni nakavukira hano ndiko ndahazi nanareba wazi unareba niyo mpamvu ariko nimba numva neza nawe ntabwo uzi ukuntu umugore wawe asa ni ukumukoraho kimwe nuko nawe namushushanya icyo gihe mba namumenya ariko wamushushanya kabone nubwo utaramubonesha amaso yawe yego utese nk'uko nashushanyije arindi nk'uko washushanyije nk'uko nashushanyije n'abandi yego ni hatari n'ubuzima butangaje ariko buriho ndetse buri no kuba
rero nje mu butumwa bwanjye nkunda gukoresha mu biganiro byanjye inkora apariye kuba inkuru tumenye byinshi kuri yo nanone support abari ikintu kingenzi bo urambiye nimero ya mobile money kimwe nimba hari nubundi buryo nwa ningeze kumwe kubona go found yawe yego na yura yimbwira yewe nabifuza kudutuma nabo barakoresha nimero y'ikiganiro yakazi izo ni mwa eshatu zose zishoboka ariko byanga byemera du supporting uyu muryango kabisa yaba mu bitekerezo arabona umugore arakuriwe arenda kubyara mu buryo bwose bushoboka tuba supporting uko tubashije njyewe byazanezeza kabisa abantu batabonye ikiganiro ngo batangare gusa gutangara nibyo nanjye natangaye mbabona ariko ni byiza ko nyuma yo gutangara dukoresha nibyo Imana yaduhaye kugira ngo dufashe bagenzi bacu urambwira iyo nimero uze kumana link ya GoFund yego uri kumva noneho hari na nimero bamenyereye y'akazi aho hose kimwe na Instagram za yabiyanja biyawe yabiyundi ushoboka ariko muri mwebwe kugira ngo uko byagenda kose tubone support yanyu nimero ni 0 7 4 9 4 6 5 50 yongoresha kuri WhatsApp ni 0 7 8 5 80 5 80 yo WhatsApp umuntu yohereza ifoto ukahita umushushanya rwose cyane kuri Instagram ni @jadorwa niho hariho niyo link ya GoFund yego iyo nimero WhatsApp uvuze umuntu yakoreza ifoto iki utamuzi yego ukeshwanyuka mu portrait yayo yego guys nutabasha kuhereza support yo kuvuga ngo njyewe namwifashirize gusa basi yohereze ni ifoto ye ayishushanya tanga akazi ayimanike muri saruye Yee sibyo ibyo bintu ngiye buranda bikunda cyane kundi niyo umuntu ambwiye ati oya ire ndagwa amafaranga ari kora yahingira ndayahingira koko yego yego nakazi kaboneka bite ku muryango sibyo nibyo yego hari izo ngizo tubwiye nimero yego WhatsApp no na mobile money baruyeho nde Mvuguziga Chantal eh utanzimira madam wawe oya ninjye yikoresha ahwe Ingize ngo amungo abda Davizi bamubonye Zikuru mugore wabase papa nakumukora ukamwumva bamubonye bamubonye na ugatanga nimero yi ya ninjye yikoresha no yikoresha yo magaye nagari 0 7 8 7 4 9 4 6 5 50 Niwe witaba? Ya witaba ariko ibaruyeho amazina ya madamu wanjye Vuguziga Chantal. Yego. Yego. Ngaye nguko rero turasoje nababwiye ko uburyo butatu ushobora kwandika kuri WhatsApp uwitwa Jado at ubundi ukamwereza ifoto yawe mukavugana n'amafaranga akagushushanyuka mu akazi cyangwa se ugakoresha iyo nimero ukamuhaho support ukamwohereza amafaranga rwose akita ku muryango birashoboka cyane ndabizi hari abantu bacu babadukurikira bafite ubushobozi ndetse bwinshi cyangwa se butari na bwinshi ariko bagira umutima wo gufasha bagakorana follow abakamfollowing bakajya kuri Instagram yawe yitwa @jado bagufollowinga cyangwa se bakanakwandikira inbox bakagira ibyo bakubaza cyangwa se bagaca kuri ni muri ndahabi bitewe n'icyo bashaka kumbaza nanone cyangwa se urakire twese cyangwa se bakanaca no kuri nimero y'akazi ya MI byose birashoboka cyane turasoje rero niki mada niki mubwira abantu baturebaga bari bakurikiye kino kiganiro mu mvisha by'uburwayi bwawe ariko nge nka numva ko byanga byemera inzego z'ubuyobozi ze kuba kubazarakurikiranye amahitire y'uwo muhinde watumye abantu babiri bapfa undi nabamasa agapfa ubwo ntacyo ubuyobozi bwabikozeho pe byarangiye gutyo namwe se nawe nta nzego z'ubuyobozi mwagannye bya nta nubwo mwareze byarangiye gutyo nyine ese twari kurega udahari muri cya gihe cyo kurega nabanje kwiruka mu kwivuza ubwo urumva rero ntabwo twari kurega udahari
abayobozi se nta kintu badufashijemo kandi barabimenye ku rwo ruganda. Ababimenye ubwo nabahe? Abayobozi bo ku murenge, abantu benshi nyine urumva. Ntabwo mu gace utuyemo cya karere utuyemo hafi umuntu ngo ubiyoberwe. Ngo ubiyoberwe n'icyo azize. Harabimenye ariko nta kintu babikozeho baricejekeye. Kuko iyo bagira icyo babikoraho hari icyo baba baramfashije. Ntacyo rero. Kuretse ko twahise tunahemuka. Urumva twari tumaze kubura ababyeyi. Nta muntu dusigaranye. Famiye nyine iradufatira tugabagabana. Urumva niyo bari kugira icyo bakora ntabwo bari kumenya ngo turi. Ariko nanone iyo wakurikiranye umuntu umenya aho ari. Harenga ibyo byabaye ryari? 2020. 2020. Ubwo hashize imyaka ine gusa? Ine. No, nanjye ngwino. Ntabwo ari ine ni. Ntabwo ari ibiri ahubwo. Kuko turi 2022. Hashize imyaka ibiri ibyo bintu bibaye. Ngaye twibwirire. Abadukurikirana icyo ushaka kubabwira kugira ngo dusoze ikiganiro. Abadukurikiranye barimo kutureba icyo nababwira bitewe n'uburyo bari kutubona. Nabasaba ko bagira icyo badufasha nyine bitewe n'uko turi ntitureba. Ariko mbere na mbere mbanje kubasuhuza aho bari hose. Ariko hari umuntu ufite umutima ufasha ukunda yagira icyo adufasha kabisa. Ntabwo biba byoroshye kubu. Ngaye nguko rero Jado ariko ushaka kubwira abantu? Nta kintu narenzaho kindi kubera ibyo madamu avuze. Nabashimira nabwira bakadusapotinga kandi barabona ko mfite Imana. Icyo nababwira rero ni ukunshyigikira kandi nizeye ko imbere ari heza. Ese nk'ifoto ex excellence nta muntu ushobora kuvuga ati ngenda yigura atariwe nyirizina uyimuhe ko yamuhenda se akayamuhenda ariko akayigura ntacyo ako ntabwo mba numva ariwe nayiha gusa mba numva ariwe nayiha natayimuha ikaguma mu nzu yanjye. Yego ubu nutamubona ngo uyimwihere nako sorry nimudahura ngo uyimwihere uzayigumana gusa paka kabisa. Yego ku rundi ruhande uyu muryango wari wanasuwe kandi n'umubyeyi wabo. Uyu nguyu ni mama wa Jado yari yaje kureba ukuntu abana bameze. Birumvikana ko amaze kugira umukazana ndetse yaguma no kuza kureba se bimeze bite mama abana bameze bate. Niyo mpamvu ntabwo nagenda ntamubajije uko ubimeze uko yabyakiriye ndetse n'uko yabikurikiranye ese byagenze gute koko. Reka ngerageze mwegere muganiriza. Mama wiriwe neza? Ntiwiriwe neza? Yego. Nguri mama wa Jado? Yego. Wari wasuye abana rero? Yego nari nasuye abana. Mu kiganiro tumaze kugirana babwiye ko byatangiye. Nubwo bageze aho babana ndetse bakubaka urugo. Yego. Ni ibintu wakiriye gute umwana aje kubwira ati ngiye gushaka umugore kandi ntabona ni nkanjye ntiwagize ubwoba? Urumva nk'umubyeyi nagize impungenge ntekereza ku buzima bwabo bw'ukuntu bazabana bose batabona. Numva simbyakiriye. Ariko nyuma yaho kubera ko ndi umurokore nkunda gusenga Imana mbaza Imana ndavuga se Imana ibi bintu nabyakira. Ariko nzakwibuka ko Imana ariyo ishobora byose. Ntekereje ukuntu Jado yahumye n'uriya mu kazana nawe agahuma bagahurira imasaka bataziranye. Ndavuga n'ibyo aribyo byose n'Imana yabikoze kugira ngo bazahure. Maze kubyakira ubwo nahise mbyakira numva ntacyo bintwaye. Ariko mbigejeje ku muryango bose barabyanga. Yego
ncika intege nageze aho nanjye ncika intege numva kubaho kwabo bindi ku mutwe ngenyine ariko ndavuga nti nsubiza amaso inyuma ndavuga nti nshaka umutware nta muntu nigeze ngisha inama namushatse kuko mukunze nta mpamvu yo kugira ngo mbe nabuza umwana wanjye nawe gushaka uwashaka niyemeza kumushyigikira mfite abantu babaturanye b'inshuti za bugufi nabo bahise bamba hafi harimo umugabo bita Rafiki harundi bita Saratieri bahita bambwira bati tugomba gushyigikira abantu ariko mu rugo nyirizina bo barabirwanya ariko byarangiye nabo babonye ko twabyemeje ndahagarara ndarwana Imana iranshyigikira ndatsinda abana bakora ubukwe bakoze ubukwe bwiza ariko ibyo byose nta kindi cyabinshoboje nabishobojwemo no gusenga Imana yego birumvikana iyo uje nko kubasura ukabona ukuntu bibaniye umugore ari guteka kandi atabona agomba no kwita ku mugabo uri gushushanya atabona umva bimeze bite ibi bintu ni ibintu binshimisha cyane cyane iyo mpageze nje kubasura mukazana wanjye ahita ambwira ati uyu munsi urarya ibiryo natetse mama nkicara agahata ibirayi ndeba agakata imboga ndeba agahata karoti ndeba ariko umugabo we akaba ari ucana imbabura agateka agahisha kangaburira nkumva biranaryoshye cyane ntaha nishimye mbese iyo ndeba abana banjye nuzura umunezero kuko ibyo mbona ntago natekerezaga ko ariko byazagenda ariko aho bageze ubu bashimisha cyane ari nayo mpamvu nshima Imana cyane kubwabo uri hafi no kubona umwuzukuru nahoze mbireba yego urumva umeze ute numva bitazagera ntegerezanya amatsiko menshi mba numva ku bwanjye namurinda mbese mba numva hari yajya agenda muteruye kugira ngo atagira icyo akoma ntegerezanyije amatsiko menshi cyane yo kuzakira umwuzukuru kandi hamwe no gusenga Imana tuzabona umwuzukuru mwiza turamwiteguye kimwe mu byo undi mubyeyi wari wese yakumva aragira ati umwana wanjye agize ikibazo agize uburwayi arahumye wenda nagira uwo bagendana zaba murandata kuri ubu ngubu niwe usabwa kurandata undi nawe utabona kandi nawe ugatabona ubyakira ute nk'umubyeyi kandi ubona wowe hari igihe bimbabaza nk'iyo mbabonye bageze ahantu bagatsikira cyane nk'iyo baje kunsura umuhungu wanjye abafashe umukazana ku kaboko akagenda ashakisha inzira akoresheje inkoni yabo ariko iyo bageze muri muhira ndishima ndanezerwa iyo batashye rero kugira ngo bave iwo aho ntuye bajyaho baba mbakurikiza amaso kuzarinda bageze aho nta kibareba numva ijisho ryanjye ritabavaho ariko mbona ntacyo bitwaye mbona ari byiza njyewe ni ukuri nezererwa Imana ku bwabo unezererwa Imana ku bwabo iyo barebye n'icyo ushimira Imana shimira Imana icya mbere shimira Imana nuko batapfuye ikindi nshimira Imana ni ubuzima mba mbona babayemo kandi batabona ni ukuntu bakoze ubukwe uyu Jado ni imfura yanjye nezererwa cyane kuba yaranyicaje ku ntebe kandi atabona njya mbona ibintu byinshi ageraho kandi abazima bareba byarabananiye Jado simwishyurira inzu Jado simuhahira nanjye ntakazingira ariko iyo ngeziwe asanga uburyo babayeho nkabona uburyo yita ku mugore nkabona inshingano zose z'urugo nta umukomangira ngo ko atishyura inzu kandi nta bufasha muha yewe nta n'indi support ituruka hanze afite bintera kumva nshimye Imana kuko mbona ko uwo nabonaga ko atashobora ahubwo ari ushoboye yego rero mbona nta kindi kibikora umuririmbyi yigeze aririmba ngo ntago tuzi kwigenza nta nubwo tuzi uko ibikora nanjye rero nezererwa Imana kuko bijya bintangaza iyo mureba kuko mbona afite urugo rwiza abayeho neza afashe umudamu we neza buri kimwe akimuha nkumva biranejeje kuri jyewe munyarwanda yaravuze ngo uvuga abatarabona nyuma yo kubona nicyo ubwira abantu ubuzima ni bugufi icyo nabwira abantu
no kwitwara neza igihe turi kuri isi kuko impamvu nuko aba bana bavutse bareba ntago ibi byabagwiririye ni nkuko nanjye byangwirira ni nkuko byagwirira n'undi wese niyo mpamvu kuba ku isi tuba dukomba kwitwararika buri wese akabana n'undi amahoro nta kintu bapfa kuko byanga byakunda ntago tuba tuzi igeno ry'Imana kuri isi twebwe dufite ahubwo Imana yo niyo ibizi icyo yatwandikiye rero mba numva nta kintu umuntu abagomba gupfa na mugenzi we mba numva ikiza twabana mu mahoro twese kuko Imana ari igenera umuntu plani z'ukuntu azabaho ndagushimiye mama urakoze Imana iguhe umugisha murakoze Imana iguhe umugisha kayo nguko rero ndabashimiye kandi mwakoze kunyakira iwanyu mu rugo yego nawe wakoze cyane ndagushimira bro yeah.